Muri aho he? Amakuru? Amakuru ni meza. Yewe, twari tuburanye hoda. Naje kwishyuza amafaranga y'inzu yanjye. Mwari muri aho se? Naje kwishyuza amafaranga y'inzu yanjye, amezi abaye 2 ugomba kunyishyura. Mana yanjye, mva rero nkubwire rwose, kuko ubu muri iyi minsi ntabwo ubona ko ibintu byakaze. Ntabwo ibyo nabivamo. Niba byarakaze, uzasohoka ujye kubaka iyawe cyangwa uzajye mu yaso. Shaka amafaranga y'inzu yanjye cyangwa kwambira mu Ngo nzave mu nzu njye mu ya papa koko? nzu. Nuko bimeze. Ariko sha, nawe rwose murakabya, ni ukuri rwose koko. Mbese nubakiye abatagira amafaranga? Icyo nshaka ni amafaranga y'inzu yanjye. Numva bari gutongana, habaye iki? Ngo baje kwishyura amafaranga y'inzu, ngo tuzajye kujya mu ngo kuba muzasora. Kuko mana yanjye se, wakwihanganye ku kwezi? Shaka amafaranga y'inzu amezi 2, nongere ukwa gatatu. Ntabwo byakunda. Shaka amafaranga y'inzu. Usibye ko tumaze iminsi dufite ibibazo. Ibyo bibazo byanyu ntabwo nzajya mpora mbyishingira. Mabuja, aho basi tugirire mu ejo nuza wenda mu mezi 2, ariko nzaba narabonye akazi, nzahita mwishyura rwose. Mu mezi 2 abaye amezi 6. Urumva iyo nzu wowe ari wowe nayubakiye, kuyibamo gutyo gusa ku nzu umuhungu wanjye? Ese ubundi wambwiye muri batisi? Shaka amafaranga y'inzu cyangwa usohoke umvire mu nzu. Amaze iminsi afite akazi, natwe natwe. Okay, sawa, urazi n'ibindi? Iki? Injira. Ndinjira. Injira, ariko uyu munsi urayisigaramo wenyine. Ibyo bibazo byanyu ntabwo nabyishingira. Amafaranga y'inzu yanjye cyangwa mumvire mu nzu, mumvire mu nzu. Ndakanda n'ubuyobozi. Genda, nta nubwo nongera kukingura. Dore n'amaserire yawe avamo. Yewe, ujyanye.